Ndabumva, ndimo ndabumva. Ndaje mbatekere umutwe nabutekeye ibusizi bwa Nyundi, Bunyoro batsinzi mu nsinzi za. Ndaje mbatekere amatangazo nayamanitse. Icya mbere ni uko amatangazo nayamanitse ku mihanda yose, barabizi ko hano hari umuvuzi gakondo kinyarwanda. Muraho mwapfumu mwe, muraho mwapfumu. Abapfumu ni biki? Muraho mwabyeyi mwe. Ngambwiye ko sitsaha sitsanga abakurambere barabwiye ngo wabuze urubyaro. Narabubuze, narabubuze. Warabuze urubyaro. Nabuze urubyaro. Byagenze gute? Abakurambere, nimumbwire, wabuze urubyaro kandi ufite mugabo. Ufite umugabo? Tumaranye imyaka 5 nta rubyaro. None uragira ngo ngukorere iki? Nshaka kubona urubyaro wa mubyeyi. Urashaka kubona urubyaro? Nshaka kubyara. Urashaka kubyara? Reka tubaze abakurambere. Cira, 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 cira aha. Amatante. Eh. Yewe bakurambere. Abakurambere barambwira ngo ufite iki? Nta kintu tuzanye, mubyeyi. Nta kintu ufite? Mfite telefone yonyine, niyo nazanye. Ni yo yonyine? Yego. Ngo rambika, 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 rambika. Yewe bakurambere, haguruka ugende, haguruka ugende, uze kureba nimugoroba, nijoro saa 6, urebe ku musego. Yewe abagabo, ndayikoreye, ndamutuburiye, ndayikoreye. Mvuye hariya hirya ku babyeyi hano inyuma habayo ababyeyi, ugenda ukabwira ikibazo cyawe ufite. Mvuye kubabwira ikibazo wa muntu. Ni umwe wa mugabo bavuze uvura gakondo w'amatangazo nabonye bamanitse? Yego. Nanjye niyo nari nje kureba. Ningwe se nanjye iriya tangazo rwagezeho, ruriya rwandiko ndarusoma mpita mbona nanjye nkwiye kujyayo. Ubonye se Ariko basi abikora neza? mvuyeyo arambwira ngo nijyayo ntegereze iminsi mike cyane. Navuze urubyaro, imyaka 5 irashize ntabyara, mbana n'umugabo. Mvuyeyo, ariko niba nta kintu ufite, nta kintu arakumarira. Muhaye telefone nayo mfite, dore uko ntashye. Genda urebe kararwaho amezi 9. Kagende mama, mva. Muraho yemwe mwa bapfumu. Ni kuri. Ni ababyeyi, icara aho ngaho wawe. Abakurambere bakwakira, abakurambere bakwakira, abakurambere bakwakira, bakwakiriye, bakwakiriye. Abakurambere barabwiye ngo muzanywe nuko ufite ibibazo bimeze gute? Rwose babyeyi, dore ubu ngubu uko ndeba gutya, imyaka irasiganirwa rwose, imyaka yaransize. Abakobwa bose ngezeho gerageza kubabwira ko mbakunda bikanga. Yewe bakurambere, yewe bakurambere, yewe bakurambere, yewe bakurambere, ndagucuruneje, ndagucuruneje, ndagucurukuye, ndakujaye, ndagucurukuye, ndagucurukuye, ndagucurukuye. Babyeyi, ko mushaka kunyotsa. Yewe. Yewe, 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 abakurambere, abakurambere, abakurambere barambwiye ngo tunga tunganirwe, ngo umushyara arahari, ngo baza baragukunda, baragukunda. Dore umukobwa, dore umukobwa, nguyu araje, dore nguyu araje, dore nguyu araje, dore nguyu araje, dore nguyu araje. Aho umukobwa mwiza w'igikwerere, umeze neza, ufite, yewe, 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 ufite amatuza, ufite.